Kwa makuru yacu bambwiye ko ya nkuru ya yago yabashije gutungana. Yago uranyumva neza umwanya no wawe. People come here go the bad man shatakula monster konkala for real the teacher the preacher conductor vibrator the sanitizer cha kinyamakuru ni gisoza. Ukuri wo yago ukuri wo vuba vuba sanyi. Dukomeje makuru yacu bad man in the store. Yego. Yego. Wikiri kuvuga mani wadukuye ku murongo n'ubundi kavinga ibyuma twitaye. Yego badukuyeho. Ngo babaze ko baduhimye. Oya ababyeyi b'iki gihe hararyamye nta nisoni niko muse uraryamye wewe n'umugati nta nuwari none wewe uraryamye muse ikize cyo kujya gushaka umugati nta soni uraryamye wewe uturabwirwa muse cyagushaka amafaranga ah umva umbwiza ukuru utambesha nacyo ndivuga utware iyo ugiye muri dushe uroga gusabwa itugenda ah umva rwango unanyaramo no muri dushu nyaramo sibyo uroga ukananyaramo muri dushe sibyo nduvuga ngo gutandukanya dushe na wese byarakunane utegereje ngo leta izabikwigishe ariko se ntushobora ku ntushobora gu eh ntushobora kubona itisha itisha isha itamba ugakubwo ari wambaye Watch it go some run for up a watchimuha. A conjure than a minion akai. Bandumia kuja kubwiriza nankuru muri Kenya. Noneho barandika ngo Profete Sekazuba go for a more guand. Noneho Profete Kwana Dakaz, Numba Shizamana Kaforum. For a more nijichi. Noneho arikimani rakabyara anyigishije na foromo nzayibye niri imana foromo narayimenye noneho nje kubaza umwana wari warize icongereza timbwira foromo ni igikisha mwana arambira ngo foromo ngo nahantu uzaturuka ariko ubu ni wa nkubitana kabizo nibura ariko se mwana yanjye kuna tanze ishyamba noneho ndatangikira Serafi Oya, ibyo nsigaranye byose. Ibyo nsigaranye byose. Babikukumba ariko nkubone. Sira, sira pi. Babikukumba ariko nkubone. Niko bimeze ntakundi. Mbona abasore bacu COVID-19 itabarimbuye. Numva naririmba indirimbo yagera no mwijuru kuwiteka. Hanyuma COVID-19 aririnde izina ryawe wabuze. Iyo ngiyo ngo yitwa niba Colonel Pinus. Kuko ngo yigufashe mwana wanje mwijya museka abantu iyi gufashe ibishaka ko baguhamba muri Pinus ni ya Colonel Pinus Ijyo zirase wari kuye nari umuntu akafite akabuno kimbazo nyine nukateye nta nuwagira icyo abikoraho nuko kangana none no yabona umuntu ufite ikibuno kiri kugenda kikubita mama mia ngo gari kuri ya muntu numwibone ngo nukuri ngo kizwe umwuka w'ubwibone n'umwana ariko rero wowe ufite umwuka wo kurwanya no kutemera abantu wowe ufite ikibuno kingana kuriya hari ukuntu uzi wagenda kitikubita ukabona umuntu afite ariko n'umuntu wenda n'urugero aba yarateruye hano akazamo trapeze akaba afite triceps akaba afite triangle hano none wabona amaboko atari kumukoraho ariko mu type ngari yemera ntago yiyemera yakoze umubiri my friend akabona abantu bakeneye Fata Yesu, hareke ibindangaza nkwifatira Yesu, tukabana karamata iyo mbimenya. Iyo mbimenya, iyo mbimenya. Ah,
umva umbwize ukuru utambesha nacyo ndi bugutware iyo ugiye muri dushe uroga gusabwa itugenda ha umva rwango unanyaramo no muri dushe unyaramo sibyo uroga ukananyaramo muri dushe sibyo rwango gutandukanya dushe nawe se byarakunane utegereje ngo retiza bikwigishe Sha banu wanje uretse kubeshya muri no shop z'inyarwanda uretse ngina decat ninde muntu wenda mubona wundi wagafashe nkatwe do nkungu ahantu nibereye ndarahubwiye guherejo ah nibereye ngini jacuzzi ni piscine nuko bamubyiza ujya mu bindi nitwe abantu twenyine bagafashe nabo ni kumwe ngo babadrama ngo bafite ibiwanja toka va kuri babadrama ya majoro ya Kigali sha nta kibazo Ahasisonative man nyambe babwira mukagira ngo mba nkina sha aha ngaha ni he nkabigorije mwe haleluya ndashimira imana ko nongeye kugaruka nkasanga muri amahoro ikindi ndashimira imana ko ubushize nza aha ngaha pasiteri twarajyanye aradusengera yena bigenzi wanje tumubwira ibyifuzo byacu bimwe byaciyemo ibindi ntago biracamo ndashimira imana mumwe imana icyubahiro ibiceri online nuko nayo babwiye kamana ndivuga nicaye aha ngaha mbabwira nti turi muri ya gahunda yo kugira ngo dukorere ibiceri online abantu benshi cyane bakomeje kubaho nabi mu buzima bubi cyane ariko turagira ngo banyarwanda kazaho muherereye hose mukanguke muze mutuyoboke tubere kukuru bakorera ibiceri online nk'ubu ngubu ibintu mbabwira nge nyuko babwira uko nguko mba ni yiceri aha ngaha ku kimodoka nk'iki iki gifaru ngira ngo mwabibonye aha ngaha ndasunga ni ukuvuga ngo nkanagenda nka nihagarira ahantu nk'aha ngaha gake urumva nikorera iki nikorera ibiceri online ngaho undi musweranye na wari wese azaza yicara ahantu nk'aha ngaha avuge ngo andushe ibiceri karira iyo uri gukora ikintu cyawe kandi ugikunda ukanagikora neza byanze bikunze utera imbere muri fura nawe yarakabije none se mwansabye korabo ngo muca miliyoni ebyiri sinagwa mucuri yarambeshye nanagiye no guca umufungo sinacu ayo ni make se oya sinacu wowe ubimenye wowe nazo ubona uvaga wenda wamuciye make ntiyayabona oya nta umuntu ntabwo yabasha guhimba indirimbo ngo guhimba ikinyoma bimunanire yarambeshye pe nta nari hose muteyamba ariko nta kajya gusaba imbabazi ruhagaruke se oya ntazitawe naramubabariye nta kibazo